Reka ngusuhuze wowe shuti mukunzi wa Mura TV wahisemo kudukurikira 5 kuri 5. Reka nkomeze kukwifuriza kugubwa neza uri mu majyepfo, amajyaruguru, uburengerazuba n'uburasirazuba ndetse n'umujyi wa Kigali ndetse namwe muri mu ntara ya gatandatu y'u Rwanda, ubwo ndavuga bari mu ntara ya diaspora. Namwe rero mbonero kwifuriza kugubwa neza, iteka komeze abane namwe muri byose. Bamaze kuba ukanda subscribe rero kuri YouTube channel, ikamubwire ngo uri umuntu ukomeye, witeka komeze abane nawe utarayikora rero n'igihe kiza cyo kuba wayikora kugira ngo tujye dukomeza kubana ibiganiro byacu by'ubutaha. Rero n'ahandi uzakura amakuru y'umwimerere mu myidagaduro, mu mikino ndetse n'amakuru avugwa hano mu Rwanda, hirya no hino ku isi hatandukanye. N'ahandi uzakura amakuru rero yuzuye y'ingenzi uretse hano kuri ino channel ni Mura TV. Rero uyu munsi rero tugiye kwibanda ku makuru y'imyidagaduro ku mugabo witwa Davis D. Uyu mugabo rwose Davis D yarangije imyiteguro y'igitaramo cye, rero yongera umubyeyi we mu bazakiririmbamo. Davis D yasoje imyiteguro mu gitaramo cye, yaramaze igihe kinini rero akorana n'itsinda ry'abacuranzi bazamufasha. Aboneraho rero gutangaza ko se umubyara nawe ari mu bahanzi bazataramira abazakitabira. Mu kiganiro rero yagiranye n'itangazamakuru nyuma y'imyitozo ya nyuma y'igitaramo cye, Davis D yaje kuba avuga ko byagenze neza. Igisigaye rero ari umunsi wa nyuma w'igitaramo, agatanga ibyishimo ku bakunzi be, aho yagize ati imyiteguro yagenze neza, njye urebye ibintu byose nabikoze uko rero nabiteguye kandi byagenze neza. Ikibura nuko umunsi nyirizina ugera ngataramira abakunzi banjye. Navuga ko rero imyiteguro imeze neza cyane, ikibura nuko abantu rero bagura amatike ku bwinshi hakiri kare rero, ubundi tukazabana mu gitaramo. Ubwo rero twasuraga Davis D mu myiteguro, yasabye abakunzi be kugura amatike hakiri kare ku buryo rero ntawe uzabura iye ku gihe, kuko rero imibare imwereka ko amatike arimo kugurwa ku bwinshi. Igitaramo cye rero Shine Boy Fest giteganyijwe kubera muri Cap Kigali ku itariki 29 Ugushyingo 2024. Iki gitaramo rero kigamije kwizihiza imyaka 10 Davis D amaze mu muziki. Ni igitaramo rero byitezwe ko kizitabirwa n'abahanzi barimo Nasty C ndetse na Dani Nanone, bari muri iki kiganiro cy'abanyamakuru. Mbese ni ikiganiro barimo Bulldog rero, Platini, Digitox ndetse na Neri Ngabo, DJ Malna, hakazamo Ubushari, hakazamo Ruti Joel n'abandi benshi. Bukuru rero umubyeyi wa Davis D nawe agiye gutaramira abakunzi b'umuhungu we. Nyinshi rero mu ndirimbo za Davis D zizaba zikoreshwa, zizaba rwose zikorwa mu buryo bwa live, mu gihe Davis D rero yitozanyije n'umubyinnyi uzamufasha mu gitaramo cyiwe. Hari indirimbo ya Davis D azakora afatanije n'umubyinnyi we. Hanyuma rero Selekita Maurice wavuye mu Bubiligi niwe uzabafatanya na Davis D mu gitaramo cye. Hari indirimbo rero zigera aho zigatangira kuryohana abacuranzi, zose zizaba zirimo producer Loda wakoranye rero indirimbo Lol na Davis D. Rero yari yitabiriye imyitozo ya nyuma, mu gihe Loda na Davis D bakoranye imyitozo ya nyuma mbere y'uko igitaramo kiba. Rero Israel Mbonyi yahigiye kuzuza imyanya yose yicarwamo muri BK Arena. Mu gihe rero byajyaga bigorana ko abahanzi bakorera ibitaramo muri BK Arena buzuza imyanya yose ingana n'ibihumbi 10 byagenewe rero kwicarwamo, bitewe nuko hari irenga igihumbi
ikunze kuba ikingirijwe n'urubyiruko. Israel Mbonyi rero yabivugutiye umuti avuga ko igitaramo cye imyanya yose izicarwamo. Mu myaka ishize rero Israel Mbonyi kimwe n'abandi bahanzi bakorera muri BK Arena usanga rero hari igice baticazamo abantu rero kuko kiba gikingirijwe nahubatse urubyiniro. Rero mu gukemura iki kibazo Israel Mbonyi rero yateguye urubyiniro ruzaba ruri mu kibuga hagati, aho rero azaba aririmba azenguruka mu rwego rwo kwegera rero abakunzi be, ariko rero nta ruhande akingirije, bityo rero bimuhe amahirwe yo kuba yuko buri ntebe izaba yicawemo. Uretse rero imyanya 10,000 yateguwe, Israel Mbonyi rero yateguye indi myanya itari mike izaba rero iri mu kibuga hafi y'urubyiniro. Bivuze ko rero abazaba bakoraniye muri BK Arena bazaba barenga imyanya yagenwe nibaramuka rero baguze amatike yose agashira. Rero mu kiganiro aherutse kugirana n'itangazamakuru, Israel Mbonyi yavuze ko ari umugisha kuri we kuko rero Imana yamufashije akabona uburyo rero bwo gutegura urubyiniro rwe rudatwaye imyanya abantu bari basanzwe bicaramo, aho yagize ati Imana yaduhaye uburyo bwo gutegura urubyiniro ku buryo rero imyanya yose ayicarwamo izakoreshwa ntawe ubangamiwe. Rero twajyaga tugira ikibazo cy'uko hari baburaga uko bitabira igitaramo. Kuri iyi shuri rero ntekereza ko hari imyanya myinshi yongewemo. Mu myaka ishize rero amatike yo kwinjira mu gitaramo cya Israel Mbonyi ashira mbere y'iminsi kugira ngo akibe. Kuri ubu rero akaba yahisemo kuyashyira ku isoko hakiri kare ngo hatazagira umukunzi we ucikanwa. Kwinjira muri iki gitaramo rero itike ya meshi ni 30,000, mu gihe rero iya make ari amafaranga 500. wabasha kugura iyawe rero nawe ukazitabira iki gitaramo. Israel Mbonyi rero agiye gutaramira muri BK Arena nyuma rero yo kuzenguruka ibihugu bitandukanye nka Uganda, Burundi, Tanzania na Kenya, aho rero azasubira muri Kenya ku itariki 31 Ukuboza 2024. imyanya rwose imyanya 10,000 ndetse imyanya 10,000 n'indi 400 niteganyijwe kuba yakicarwamo. Mu gihe rero amatike kuntu ameze, ni mu gitaramo rero kiswe Icyambu. Ticket available now, zirahari rero kuri aho uzibona winjiye kuri website wa eshatu ticket.rw, akaza rero kuri reka duhere ku itike ya makeya. Itike ya makeya rero ni 5,000. hakaza rero standard lowable ni 10,000. hakazamo stage side standing 15,000. VIP ni 20,000. VVIP ni 10,000 rero 25. platinum bikaba 30,000. nuko amatike ameze nayo wagura yawe. kamubwire ko rero ari Mura TV uba wakurikiye 5 kuri 5. nkurarikire kuzakurikira ibiganiro byacu by'ubutaha. amakuru yacu barakagaruka. reka rero mbasigiremo aka karirimbo kandi nizere ko kari bubashimishe. aho wakura amakuru agezo mu mikino imyidagaduro mu Rwanda no hanze yaho. igisubizo cy'ibibazo wibaza ni Mura TV. Mura TV ni igisubizo cy'ibibazo wibaza. kwamamaza no kumenyanisha ibikorwa byawe ni hano n'ahandi. aho dukorera ni kuri YouTube cyitwa Mura TV. amakuru yuzuye umwimerere n'ibiganiro by'ubwenge ni hano kuri Mura TV.
kwamamaza no kumenyanisha ibikorwa byawe ni hano ntandi. Aho dukorera ni kuri YouTube cyitwa Mura TV. Amakuru yuzuye umwimerere n'ibiganiro by'ubwenge ni hano kuri Mura TV. No kumenyanisha ibikorwa byawe ni hano ntandi. Aho dukorera ni kuri YouTube cyitwa Mura TV. Amakuru yuzuye umwimerere n'ibiganiro by'ubwenge ni hano kuri Mura TV. No kumenyanisha ibikorwa byawe ni hano ntandi. Aho dukorera ni kuri YouTube cyitwa Mura TV. Amakuru yuzuye umwimerere n'ibiganiro by'ubwenge ni hano kuri